Mukunzi mwiza utagira uko asa, hindukira nseko yabeza, undebe mu maso, urasanga urwo nagukunze nta buryarya. Naguhaye ibyo mfite nyakubyara, naho ibyo ukwiye bingana u Rwanda. Ngaho reba izo ntoki zawe uzinkoza ku nda nkashira agahinda, naho iyo sura izira icyasha kutayitaka ko byaba ari icyaha. Nawe se umugore utumva ibihuha, uyu niwe bwiza bwa mashira budashira nirongora nahoze ndota. Kibasumba zana urwo rutoki nkwambike impeta, buke bwire nkwambike umwishywa. Muramu wanjye tumubyarire umwishywa, gutunga ngatunganirwa ni ukukugira. Umenyera isosi naguye isari, naza nasumbirijwe nta soni, uransasira ukansegura, urimo unansekera uti karibu rwose mu rwawe, ukampa amazi nkakora inyanja. Nti ndashimye nyir'uburanga, ibiryo byawe birarunze, n'ubundi isoko igira isoko, amata akagira gitereka. Hashimwe mabukwe wakwibarutse, ramba ramba mugore mwiza. Uko si ugukabya ukwiye ifeza, nafashe akanya ntembera urw'imisozi igihumbi, mva hano mu Rugaryi ngana mu Buganza, ntembera Ubwanacyambwe na Nduga yose, mbirinduka mu Mutara hamwe haba abakobwa banywa amata akabatera ubushyuhe, nanzurira mu Gisaka ariko nasanze ntawandutira mu runywere. Ninjye mwamba w'inkingi barabizi, ndi king, iki si igipindi, ku rugamba ndi fit, ninjye ntare y'inkazi, ninjye murashi w'umukogoto mu Rwanda, kunsunika ndi nk'ipoto nshakaje ibyuma.